Ego cy'amakuru y'imikino. Mba nyafite yose ubungenge kujya mvuga n'amakuru y'imikino. Ndabashimiye ko tuzabana muri kuri icano nshya yacu urwa Gasabo Sport kugira ngo dukomeze kwidagadura kandi dukurikira n'amakuru. Nitwa Basque rero akaba ari nge ubahaye ikaze ku rwa Gasabo Sports. Mubane natwe, mujye mubana natwe kugira ngo mubone byinshi bigiye bitandukanye bivugwa mu mikino. Mu Cyespanyol baravuga ngo hola chicos como están. Vamos, vamos, vamos. Rwa Gasabo Sports. Twarabanye bavandimwe bacu mudukurikira kuri mama urwa Gasabo. None ndimo ndibaza mwiteguye mute kwakira urwa Gasabo Sport. Abaskovi kusesengura ibintu bya politique ubona football urimo rwose. Ego cy'amakuru y'imikino. Mba nyafite yose ubungenge kujya mvuga n'amakuru y'imikino. Rwanda ryoka mu gikombe cy'isi ryari. Ni kera se. Si 2023 ra. Ejo bundi nko mu kwa gatano. Cyo gihe mashami ni yakinaga muri APR. Mashami? Rero ya mikino mba mfite amakuru. Aha. Hanyuma Arsenal ifite aho ihuriye n'u Rwanda. Ngira abakinnyi batatu bo muri Arsenal. Reka nkubwire ikintu nzi kuri Arsenal, sinjya nkunda abantu banteranya n'abandi. Sinari ndayibuka ubushuhe yarakinnye abantu bose bati niyitwara igikombe. Abantu bamwe banabifata nabi kuko nababwiraga ngo barayireba nka Mose. Mose ngo yari ari hano atyo ngo yitegereza hakurya hariya. Bagati bavandi muzagera Isiraheli sinzagerayo. Nta mukinnyi n'umwe nzi ariko yambara visit Rwanda. Kundi mwanyukije. Arisene wenga ndamuzi ariko ugira umutozo uhora wabambaye imyenda idakomeye uwo nuri smart umaze uko yitwa ukajya mu nteranya n'abantu nereza mu Rwanda n'inde mukinyo uri muri gutwika mu Rwanda yewe simbye nge na Kenis tuzatwara igikombe cya championnat Kenis agatwara igikombe cya championnat Rutsiro bajije umukinyo tukazamuka utwika se namubwirwa n'iki ko ntahaba hahiye ndamwibuka Frank Habineza umudepite ejo bundi watsinze 12 ari umwataka. Kose simwibuka. Kandi simbazi singiye ko kubeshya bavandi. Buri muntu agira ibyo ashoboye ibyo ntago ari ibyanjye. Dore bene urukwavu nguru bene maguru ni mwiruka. Ntago ndi. Wemera sugira se cyangwa Jimmy Gatete? Jimmy Gatete ndamwemera. Ndamwibuka kera dutwaye mu gikombe cy'Afurika. Cyo gihe habagamo ba Katauti, habagamo ba Eric Nshimiyimana. Habagamo ndikumana niwe Katauti oya mana ndi n'indi ntibuka banava mu gikombe cya Afurika bafite niba ntibeshye inota rimwe ryakomokaga ku mukino wanganyijwe mana uwo yatsinze igitego gikomoka kuri kufura kuri mubi ndi mubi cyane iyo bijemo amavubi buriya niyo mpamvu iyo mbonye mimoza numva ntarimo kunezerwa mba numva hari ukuntu amavubi yakaba yamesa Ako nzayaguma inyuma nyine. Hanyuma abanyarwanda dusohoka twambaye amayisimu. Iwe munyibutse wa mugabo we ndamwibagiwe. Sugira. Mugabo muremure. Yagiye. Nuwo nibuka. Sibura? Niwe. Cristiano ramuzi? Ndamuzi. We na Messi se bemeranye? Cristiano kuko aramusumba. Niki se kuri mu mbazi byo mvuka. Hanyuma sari leyo na pe na Kiyovu. Ufaniye muri. Nta nimwe. Ubuse mfaniye iki se? Leyo yaramanje ijya mu gikombe ngo cya Afurika ejo bundi niba ari cy'amatsinda itarava ni Nyamirambo. Ubwo nabanye ufanamo iki? APR bayitsinze ibitego byari 7 iriye yari yagiye ntibuka niba atari 6. Bura nibe bira bintu byose tuba tubyibuka. Ari ya mafaranga iyo bayubaka mikiraro. Tuba ducisha hamakama. Nta nimwe mfana Kiyovu yo Kiyovu yamanuye Rutsiro bura ntagire ngo narabyibagiwe byarambabaje kipe yanjye ako ejo hari umunsi ngo yari yishe Rayon Sport nabyo nabonaga ari sawa hanyuma se ubwo gasogishwe oya gasogira atwara igikombe urumva Kenisi umunyamakuru mugenzi wanjye iratwara igikombe Rutsiro tuzamuke tugaruke mu cyaha mbere tubereke ako hari umunsi nagiye ku kibuga nkajya mfana ikipe yambaye nka Rutsiro nzi ngo ni Rutsiro nshuti bakunzi rero mubana natwe mu biganiro bitandukanye by'umwihariko mama urwa Gasabo turabashimira ko mwakomeje kubana natwe mu bihe bitandukanye twanze ko muguma mu bwigunge mu kuguma mwumva ngo indege siko yarashe umuntu sinzi ngo meya yari yafashe umuntu ku gakanu sinzi ngo wabaye uwa mbere mu ki turashaka ngo n'imyidagaduro igaruke cyane cyane muri siporo
mu bice bitandukanye abahanga muri byo bazabafasha naho ibyo mwumvise mvuze nibyo narinzi pe ibi rero urabona ko nta bivuga icyumweru ngo gishire ndabashimiye ko tuzabana muri kuri icano nshya yacu urwa Gasabo Sport kugira ngo dukomeze kwidagadura kandi dukurikira namakuru icyambere nkuko umukuru w'igihugu yabivuze kuba udafite amakuru icyo kintu kibi mubeho mufite amakuru y'imikino ndabashimiye dora macenga dora mashoti ndabarahiye ruhago Mbahaye ikaze ku rwa Gasabo Sports aha niho tuzajya twicara tukavuga amakuru y'imikino urashaka kumenya byinshi mu mikino urashaka kumva iminyogereze igezweho icyo bita match commentary ni hano by'umwihariko icyo kintu mucyandika ahantu musuri nyahantu nitwa Basque rero akaba ari njye ubahaye ikaze ku rwa Gasabo Sports mubane natwe mujye mubana natwe kugira ngo mubone byinshi bigiye bitandukanye bivugwa mu mikino kandi bigiza murakoze cyane mu cyespanyol baravuga ngo hola chicos como están umeze mute umeze neza nizere ko umeze fresh hanyuma nitwa Bob 24 tuje kuri urwa Gasabo Sports murabizi hirya hose twarabanye aha turacyabana ariko ndagira ngo none tubana hangaha kuri urwa Gasabo Sports kuri sports commentary za hatari za kataraboneka matches zo mu Rwanda matches zo hanze izicaracara zose icyo usabwa ni kimwe no kubana natwe ubundi tukaguca icyo bita imiriro imiriro vamos urwa Gasabo Sports